Bamwe mu bari basanzwe bakorana na Mugemana batangarije BTN TV uko byagenze kugira ngo iyi modoka yo mu bwoko bwa kwasiteri imukandagire umutwe n'igituza byamuviriyemo guhita hasiga ubuzima. Ari aparitse kwasiteri, ngo none umusaza abajya musi ya kwasiteri, umushoferi agiye gutsimbura, ntiyamenye ko umusi ari n'imodoka iramukandagira. Umusaza ni ko guhita ubona nyine atuvuyemo. Nabindi byagenze neza. Kanago yari kuyikora hari ukuntu umuntu akora akananirwa akumva agiye kubanza kurukaho gakeya. Urumva rero nibwagiye munsi y'imodoka umushoferi nawe azaba aje gutwara ajyamo atabizi baramukandagira. Yari umusaza w'umugabo afite n'abana bakuru. Umusaza yari amaze nk'imyaka 10 hano kuri iyi site ahakorera. Urabona hari igihe biba ngombwa ko wikinga ahantu hari agacucu kugira ngo izuba ritakugeraho. We ntabwo yari azi ko imodoka yari azi ko yapfuye itari buhaguruka, yajya munsi nyine yugamye agacucu. Shoferi yaje nawe ademara atarebye, nawe ntabwo yari azi ko ahari ahita amukandagira tayari. Imodoka ni sagrife kuko ndi kumva ngo ni iriya, ariko urabona ni sagrife ni kwasiteri, ariko ni sagrife ntiwamenya ngo niyo ni iyihe kampani. Gatera Jean Damascene yemeza ko aha hantu mu gikari cya SP hasanzwe haparikwa imodoka zitwara abagenzi muri gare ya Nyabugogo. Yatangaje ko uyu wapfuye atari umukozi w'iyi parikingi, aho yavuze ko imodoka ya mugonzi itazwi kuko nta birango yari ifite bya kampani yayo, gusa bagiye gukaza umutekano n'ubugenzuzi aha hantu. Umusore upfuye ntabwo namumenya kubera ko ntabwo ari umushoferi, si n'umukanishi w'aba bafite za kwasiteri. Wakoraga hanze tu, ariko icyonzi cyo nuko yakoraga za moto. Amagambo makere y'ukuntu byagenze, uriya musore upfuye aryamye munsi y'imodoka. Aryamye munsi y'imodoka, umushoferi yaje kwatsa imodoka, ntabwo amenye ko munsi y'imodoka harimo umuntu. Aratsimbura rero ahita agonga umutwe we ko gupfa. Ntabwo ari igaraje nawe urabibona. Unarebyemo n'amaso yawe araguha. Ni parikingi nyine, kubera ko haba ari parikingi y'imodoka ziparikamo. Zikava zisubira muri gare, kuko hoteli yo muri gare ntabwo ziba zifite ibyapa byinshi by'aho ziparika. Imwe imodoka muri gare ivamo twohereza mindi. Deni rero hano aho ziza ziparika kugira ngo zibone ukuntu zinjira muri gare. Nta garaje hano rihari. Ahubwo bariya niba bamwe bakora moto nyine iniwe uko ayibonye agahita ayikora, uko ayibonye agahita ayikora, ariko ntabwo ari aba hano. Twebwe n'ubundi hano iyi parking igira sekirite yayo bwite. Deyo uriya ntabwo twamenya igihe agiye kuryamira munsi y'imodoka. Ubu rero uriya ntabwo twamenya ahantu yaba yaturutse. Ubu nyine tugiye kongera dushyireho ingamba, dukaze ingamba. Nta birango biriho. Ni imodoka ishobora kuba ari iy'umuntu ku giti cye. Nta birango biriho, sinavuga ngo ni iyi kampani iyi n'iyi, sinavuga ngo ni iyahe oya. Nakuvuga ngo ni iya kampani niyo hariho ibirango, ariko nta birango biriho. Ubwo rero ushobora kuba ari umuntu waje agaparika wenda akagira ahandi hantu agiye gatoya, akaza yatsa imodoka ashaka gusohoka ngo agende aho yari aparitse. Biba ngombwa ahita yurira umuntu rero. Yes, twamumenye, n'inzego z'umutekano zahageze zihita zimujyana. Ubu ngubu ari mu maboko y'abashinzwe umutekano. Iyi modoka nubwo bivugwa ko itari ifite ibirango, mu kirahure cy'imbere hariho ikirango cya kompanyi itwara ikanafasha ba mukerarugendo yitwa Companion Safaris Africa. Tukaba twagerageje kubavugisha, ariko ntibyadukundira. Umurambo wa nyakwigendera ukaba wahise ujyanwa ku biruhukiro bw'ibitaro bya polisi ku Kacyiru. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Aha abashoferi baparika tu, yaba Shalom yaba Kivu Berite, ni ahantu nyine mu gikari cya SP abashoferi baparika, ntabwo ari igaraje. Umusore rero upfuye yitwaga nde byagenze bite? Umusore upfuye ntabwo namumenya kubera ko ntabwo ari umushoferi, si n'umukanishi w'aba bafite za kwasiteri. Wakoraga hanze tu, ariko icyonzi cyo nuko yakoraga za moto. Kugwamo hano ntabwo aguye ahaparikwa kwasiteri, aguye nyuma yaho. Then uriya mushoferi yahaparitse kwasiteri ngira ngo naje nyihasanga mu gitondo. Amagambo makere y'ukuntu byagenze, uriya musore upfuye aryamye munsi y'imodoka. Aryamye munsi y'imodoka, umushoferi yaje kwatsa imodoka, ntabwo amenye ko munsi y'imodoka harimo umuntu. Aratsimbura rero ahita agonga umutwe we ko gupfa. Aba bakanishi basanzwe bakorera hano twabari baduha amakuru, batubwiraga yuko agiye mu igaraje ryanyu. Aba bakanishi bakorera hano ushobore kuba bakora mu kajagari, niba ukomeza
babaye amakuru ko hano bakorera mu igarage ryacu inaga ari igarage nawe urabibona so narebyemo na mazina yanjye nitwa Gatera Jean Damascene. Si ndi umuyobozi w'igaraje nta nubwo ari n'igaraje ni ahantu abashoferi baparika tu yaba Shalom yaba Kivu Berite ni ahantu nyine mu gikari cya SP abashoferi baparika ntabwo ari igaraje. Umusore upfuye ntabwo namumenya kubera ko ntabwo ari umushoferi si n'umukanishi waba bafite za kwasiteri wakoreraga hanze tu ariko icyo nzi cyo ni uko yakoraga za moto kugwamo hano ntabwo aguye aho aparikwa kwasiteri aguye nyuma yaho then uriya mushoferi yahaparitse kwasiteri ngira ngo naje nyihasanga mu gitondo magambo make rero ukuntu byagenze uriya musore upfuye aryamye munsi y'imodoka umushoferi yaje kwatsa imodoka ntabwo amenye ko munsi y'imodoka harimo umuntu aratsimbura rero ahita agonga umutwe we ko gupfa aba bakanishi basanzwe bakorera hano twabari baduha amakuru bakubwiraga yuko aguye mu igaraje ijyanye aba bakanishi bakorera hano ushobore kuba bakora mu kajagari niba ukomeza ababaye amakuru ko hano bakorera mu igaraje ryacu iri ntabwo ari igaraje nawe urabibona narebyemo n'amaso yawe araguha ipakingi nyine kubera ko haba ari pakingi y'imodoka ziparikamo zikava zisubira muri gare kuko hoteli yo muri gare ntabwo ziba zifite ibyapa byinshi byaho ziparika imodoka muri gare ivamo twoherezamo indi deni rero hano aho ziza ziparika kugira ngo zibone ukuntu zinjira muri gare nta garaje hano rihari ahubwo bariya niba bamwe bakora moto nyine iniwe uko ayibonye agahita ayikora uko ayibonye akahita ayikora ariko ntabwo ari aba hano so rero abo bavuze ngo ni mu igarango apfire mu igaraje irihe garaje si hano nta garaje rihari nyuma yuko avuye hariya akaza akabagiyemo hano kuko guki mu rwego rwo kurinda abantu bashobora kuba bazamo bakabateza ibyago twebwe n'ubundi hano iyi parikingi igira sekirite yayo bwitsi deyo iriye uriya ntabwo twamenye igihe agiye kuryamira munsi y'imodoka kandi imodoka ngira ngo wayibonye ko iri opoziti aho izindi ziparika iri ruguru yaparitse ruguru ntabwo yaparitse aho izindi zisanzwe ziparika ubwo rero kiri bukorwe nuko n'ubundi dusanzwe tunabikora twebwe ahangaha imodoka ziparika ni abantu bajya bahavogera ngo baze baba bakwicara mu modoka cyangwa ngo bicare munsi y'imodoka baryame munsi y'imodoka cyangwa se bahanywere oya ubu rero uriya ntabwo twamenya ahantu yaba yaturutse ubwo nyine tugiye kongera dushyireho ingamba dukaze ingamba kandi na leta nayo yahageze ifite ubuntu iri bubigenze yabonye aho icyaha cyabereye ko kitabereye aho imodoka ziparika urebye nawe wayibonye nta birango biriho ni imodoka ishobora kuba ari iy'umuntu ku giti cye nta birango biriho sinavuga ngo ni iya kampani iyi n'iyi sinavuga ngo ni iya hehe oya nakuvuga ngo ni iya kampani iyi n'iyi hariho ibirango ariko nta birango biriho ubwo rero ushobora kuba ari umuntu waje agaparika wenda akagira ahandi hantu agiye gatoya akaza yatsa imodoka ashaka gusohoka ngo agende aho yari aparitse biba ngombwa ahita yurira umuntu rero twamumenye n'inzego z'umutekano zahageze zihita zimujyana ubu ngubu ari mu maboko y'abashinzwe umutekano n'imodoka ye bayipakiye burekedawuni nyine nk'iyo akoze icyaha bagiye kuyifunga murakoze nawe